nasomaga ahantu n'umuntu wenda ari na hano wari wanditse avuga ukuntu ibintu bibabaje mu gihe kimwe yatashye ubukwe bw'abana batoya bacu nk'aba batatu amakwe atatu igihe kimwe hatarashira umwaka abo bana bose bari batanye nabisomye ejo bundi kandi ngira ngo ukuntu yabivuze umuntu wabivugaga nibyo ariko ubwo yavuze batatu ushobora kuba bari na 30 ahubwo bana barashakanye ababyeyi babo barabashyingiye ndetse babafashije no barabubakiye babahaye basangiye ibyo bafite abantu babiri bananirwa kubana bate ari abantu benshi bashyize hamwe ukaba ariko babiri erega abantu baranihanganirana icyaha umuntu aba yakoze abantu babiri umwe muri bo yaba yakoze gituma amubwira ati sinki gushaka mvira ni iki habaye iki ariko niba cyanabaye kirashoboka ko cyaba gihari ariko se abantu ntibarebana mu maso bakaganira bakavuga ati ibyo bintu ntukwiriye ntuzasubire ndetse n'ejo yasubira bakafata ariko ubushize twari bityo ariko se urava aho ugiye handi udasanga ibibazo nk'ibyo wenda kuri busange ibiri hanyuma ibi bikurusha aho ngaho ariko well that's the simple logic of it ariko behind it tekereza ingaruka iyo babaye ku couples ebyiri eshatu enye eshanu 10 zingahe mu gihe kimwe berega ubu igihugu cyarangiye cyahaguye igihugu noneho avuga kirahagwa these are things that are manageable ntabwo ari ibintu hanyuma se ariko niba mwemera Imana mwemera n'amasengesho byo mwabisengeye da mwakwicaye mukabisengera mukabishakamo igisubizo mukacyubona niba mutabeshya koko niba ibyo mutwigisha ibyo tuvuga niba namwe mubyemera cyangwa aho twagiye buri gitondo buri mugoroba dukurikiye inyigisho izo nyigisho zikuviramo iki udashobora gukoresha kugira ngo urenge uwo mujinya iyo nabi cyangwa kugirana nabi ni iki
ubundi uvanayo iki niba udashobora kubikoresha kugira ngo so that you bring harmony in the family, and in the end, the nation. The nation needs to be in harmony. Ibyo rero bijyanye n'uburemere twikorera buri muntu wese, every individual should find themselves carrying this burden, but which they should use to get good results.